Reka nongere mbasuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mwebwe mwese dukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports and Art TV mbayikaze muri aka kanya ndetse no mu makuru agezweho turi kugenda tugaruko gatanu kuri gatanu ndetse na byinshi bitandukanye amakuru menshi mashya agezweho muri ekipe ya PL Football Club tugiye kuyaganiraho ndetse tugiye no kugana byinshi bitandukanye byinshi moza kumenya mbere yuko igaruka rya champion itangira mu mpera z'iki cyumweru birumvikana duhereye kuri uyu munsi birumvikana atiga nyijwe imikino itandukanye turaza kureba journée zitandukanye za championnat zigiye kugaruka muri iyi weekend ndetse tuza no kureba makuru ari muri equipe ya PL Football Club ibishya byo kumenya ndetse n'ibyiza byo kumenya abakinnyi bamwe na bamwe noneho equipe yamaze kuba igarura Swad yuzuye uraza kumenya ngo bimeze bite muri iyi mikino itandatu ya nyuma hagiye kubamo akahikano gakomeye cyane muri equipe ya Nyamukandagira mu kibuga cy'ikasa imitutu mbayikaze rero ku bantu umutiye mu bice bigiye bitandukanye kandi mbaye nikaze ku bantu mutarakora subscribe mukore subscribe kugira ngo mujye mubona amakuru menshi mashya agezweho hano muri equipe ya PL Football Club ndetse no mu bindi bitandukanye hano mu Rwanda birumvikana n'ijuru neziza gutangira kuri uyu wa kane ni imikino iteganyijwe ya championnat igaruka mu mpera z'iki cyumweru jone ya 24 plutôt jone ya 25 iragaruka mu mpera z'iki cyumweru Sajenda kuri uyu wa kane tariki 28 z'ukwezi kwa gatatu 2024 ekipa ya Gasogi United iraba yakira ekipa Etoile de l'Est kuri Kigali Pele Stadium mu gihe ku munsi w'ejo kwa gatanu ku isaha y'9 Marine izaba yasuye Amagaju kuri stade mpuzamahanga ya Karere ka Huye munsi yehe ku munsi wo kuwa gatandatu ekipe ya Gorilla Football Club saa sita n'iminota 30 izaba yakira ekipa ya Police Football Club mu gihe kandi Kiyovu Sports saa 9:30 izaba yakiriye ekipe ya Musanze Football Club ku isaha y'9 n'ubundi ari ya kuri Kigali Pele Stadium mu gihe ku isaha y'9 kuri stade mpuzamahanga ya Karere ka Huye ekipe ya Rayon Sport izaba yasuye ekipe ya Mukura Victor Sport El Wazir ku munsi wo ku cyumweru dufunga journée ya 25 ekipe ya APR Football Club saa 9 izaba yakira ekipe ya Muhazi United mu gihe Sunrise Football Club izaba yakira ekipe ya Kigali saa 9 kuri stade Nyagatare mu gihe kuri stade ya Karere ka Bugesera ekipe ya Bugesera Football Club izaba yakira ekipe ya Etincelles Football Club nibyo ngibyo kubijyanye na journée uko ipanze gusa mu kureba uko journée ipanze hari abakinnyi benshi batandukanye bari mu ma equipe nationale cyangwa se bagiye bahamagara mu ma equipe y'ibihugu byabo ubu ngubu barimo baragaruka mu bihugu byabo ndetse banagaruka mu ma club mu minsi yashize equipe APR Football Club ubwo habayemo abakinnyi bamwe na bamwe bari baragiye mu equipe y'igihugu bagarutse abandi batabare bafite ibibazo by'imvune bose muri ekipe ya PL ibintu bimeze neza ndetse nta kibazo na kimwe kirimo ngo byumvikane ko neza abantu mugomba kumenya neza ko muri ekipe ya PL Football Club ibintu byose ni uburyohe ndetse n'ibintu byose bimeze neza cyane muri ekipe ya PL Football Club ari byo tugiye kugaruka ndetse ari no ingingo yacu nyamukuru tureba hamwe n'ubundi twababwiye ko tubageza updates ekipe ya PL ngo ni imyitozo ndetse nibikomeje kugenda abibamo gatanu kuri gatanu ku bantu babashije kureba icyo twita shorts cyangwa se ego ni shorts nabanashyize kuri YouTube yanjye abantu bajye kuyireba n'ubundi muraza neza kuhasanga bimwe mu byagaragaye imyitozo yo ku munsi w'ejo yakozwe birumvikana abakinnyi bamwe na bamwe bitwaye neza bagarutse mu myitozo bimeze batabagira gute byumvikane neza ko ni ibintu bimeze neza ndetse n'ibintu biryoshye cyane muri ekipe ya PL bani umugabo Claude ntago bakinnye umukino wa gishuti na ekipe ntago bakinnye umukino wa gishuti na ekipe ya Bugesera umukino wa PL yatsinzwemo ibitego bibiri kuri kimwe Paverenzia nawe ntiyakinnye uyu mukino n'abandi batandukanye ariko kugeza kuri uno munota bose bagarutse mu myitozo yewe n'abari baragiye muri ekipe y'igihugu Amavubi Bamborenga afite na Christian Ishimwe Yunus Watara ndetse na Nigena Kerema bose bamaze kuba bagaruka muri ekipe mu Rwanda bahageze mu rukerera rwo ku mwijoro ryo kuri uyu wa kane mu ijoro ryo kuwa gatatu ubundi rishyira kuwa kane n'ubundi bwo bari bageze ku kibuga cy'indege i Kanombe birumvikana Bamborenga afite n'abandi bagomba guhita bajya mu makrebe yabo na cyane ko bagomba guhita bagira gutegura journée ya 25 na cyane ko muri ekipe ya PL birumvikana ekipe iri muri kuruse y'igikombe cya championnat
gishobora kuba yarizeye kizagitwara bitewe na difference y'amanota arimo hagati yayo na equipe yikurikiye ariyo Lyon Sport amanota 13 n'agara amanota macya cyane nago akizera ko igikombe agitwaye ubundi igikombe uyizera ko agitwaye uko championa yarangiye so this time equipe ape nobundi irakora imyitozo abakinyi barakora imyitozo uretse bari bafite ibibazo by'imvune barimo ba Apama Song Bemore yaragarutse Stray Sana nawe numwe mu bakinyi bakoze imyitozo neza cyane nyuma yuko yaragize utubazo tw'imvune twatumye adakina na cyane bikagenda bikwitana nuko umutoza Thierry Froger ntakunda Stray Sana narimwe ibiki n'ibiki. So this time bakoze imyitozo ku mugoroba aho kuri uyu wa gatatu agabantu bakurikiranye imboga nkoranyambaga za equipe ya Apr Football Club ndetse n'abantu badukurikira bagiye babibona gatanu kuri gatanu izere ko ibintu byose ari uburyo ndetse n'ibintu byose bimaze kuba bigenda neza aho muherereye mu bice bigiye bitandukanye ibintu byose bikomeje kugenda biba ari sawa gatanu kuri gatanu ubwo muri equipe ya Apr abandi bakinnyi bagomba bagarutse bamwita Nsengiyumva Irshad Parfait Nsengiyumva Irshad yamaze kubagaruka mu myitozo full n'abagenzi be baraye bakoranye imyitozo ibintu byose ni sawa cyane Irshad yaramaze hafi sezo yose adakina kwere ikibazo cy'imvune yagize kuko murabyibuka ubwo equipe ya Apr Football Club yakoraga imyitozo ya mbere kuri Kigali Pele Stadium abantu baje kureba abanyamahanga bashya equipe ya Apr yaguze nibwo Irshad yakoreye imyitozo ku ruhande kubera ikibazo cy'imvune gusa nyuma biza kugaragara ko imvune yitazakira vuba ahubwo bisabwa ko aza kubagwa nibwo yabazwe rero imvune irakira ndetse amaze no kubagaruka mu myitozo uyu munsi ibintu byose bimeze neza ndetse nta kibazo na kimwe gihari byumvikane neza ko muri make equipe ya Apr imeze neza ibintu byose bimeze neza abakinnyi bari fit abakinnyi bose barahari ba Pam Bam Bauma bakana yaragarutse ba Ramadan n'abandi batandukanye ngira ngo ku ifoto twakoresheje mwabibonye ko ni ifoto y'imyitozo yo ku munsi weje ibintu byose byari bimeze neza gatanu kuri gatanu muri equipe ya Apr Football Club ibindi bitandukanye n'amakuru agenda avugwa n'ubundi tuza kugarukaho akinnyi tumvikana n'abatoza abakinnyi bagomba kugenda n'ubundi abakinnyi bagira gute ni dosiye ndende iri gutegurwa kugira ngo abantu bazabe babigarukaho gatanu kuri gatanu nizera ko namwe ibyo mukora byose biba bikomeje kugenda biba uburyo gatanu kuri gatanu nitwa Janvier Mukama cyane cyane mujye munkurikira kuri Instagram 21st cyangwa se 21 st akadomo mukama bajye gukanda follow rwose ibintu bikarushaho kugenda bigenda neza cyane gatanu kuri gatanu ibintu byose ni sawa nize ko namwe mumeze neza tuze gura turabanye byinshi bitandukanye mu makuru yacu ya buri munsi gusa mbere yuko ngenda ari ibyo nagakwiye kugarukaho ariko nabyo tuza gufatira umwanya munini cyane kubijyanye na equipe ya Apr Football Club bintu birimo navuga ko nubundi nzaho gutegura ikiganiro cyabyo muri rusange abakinnyi b'ikipe y'igihugu bamaze kuba bagera mu Rwanda bamaze kuba bahagera mu rukerera rwo muri iki gitondo rwose nibwo bageze muri mu rukerera rwo kuri uyu wa kane ubwo bageze ibintu byose bimeze neza ibintu biba muri football yacu kambwira ngo football yacu izatera imbere cyane ibintu byo gufata umukinnyi ukamwita umutekamutwe ubu ngo habaye iki ntago ntago ari ibintu biri sawa cyane abakinnyi rero bagarutse i Kigali ni ubwo bari bakubutse i Antananarivo kuko birumvikana bari bamaze igihe mu mikino ya gishuti yateguwe na FIFA ubu ngubu birumvikana rero ko ibintu bimeze neza gatanu kuri gatanu mukomeze mugire ibihe byiza tuzegura mu yandi makuru yacu atatureberera hamwe byinshi bitandukanye ndetse n'andi makuru agezweho muri equipe ya Apr Football Club nitwa Janvier Mukama kana subscribe kana like share comment ibintu byose be ubu ryo gatanu kuri gatanu.